ane to alivizo abandi fani ya aper ndumukunzi wayo kuva kera nyimenye ubwenge hanyuma twavuga ko half time birangira bitego bibiri byihuse ni match ni igice cy'andere rwo gute bo atwageza ubwo ah butari bunakenewe cyane gusa half time uko nayibonye ngewe ku ruhande rwanje nabonye ko twakoresheje kuri attaque dukoresha nshuti kandi nshuti ntabwo ajya agaruka kurekipera bo uretse no kurekipera iyo tuba twamanjemo Bawoma bamutinya nk'izina bazi nk'uko byagenze muri Fazale niyo mpamvu baduciye amazi bikagaragara nk'uko batwataka cyane bo ntacyo bikanga ya niyo mpamvu ariko kuko muri match wabonaga ari wenyine n'uburyo wabonga yabonyera ko yakurushije wabonye uko ikipe umutoza Froge yayibanze hari amahitamo mabi yaba atakoze yaba yakoze mbongeye kuri njyewe ku ruhande rwa Bakani sawa ariko mu byukuri ntago yakabaye yamanjemo Ramazan yakabaye yakoze shwa yo kubanzamo Bawoma akabanzamo na Apamu hanyuma akabanzamo na Barafinda Gilbert izo nizo shwa yagombaga gukora kugira ngo byibuze ikipe tuyikubite pressing kuko mu kuyikubita pressing nayo ntago yakabaye yatwatatse cyane kera ko impamvu yatwatatse cyane nuko igice cya offensive ntago kirimo gikora urabona ko bari barimo batwataka cyane niyo mpamvu wabonye ko nta okazion nyinshi twigeze tubona nk'izo twabonye muri Fazale ariko Fazale bigaragare ko ikipe z'abarabu zimeze Fazale ziza zileserve hanyuma nyuma yaho akabiriho muri returu akabiriho batwiyereka bo ubwabo uko bateye niyo mpamvu twagomba kuza twatatse kugira ngo byibuze tugabanye ibibazo byo kuza muri defense yacu murakoze cyane umusaza ndatangiye muri twikwi nitwa Sengimana Jean Damascene ndumukunzi wa Apr no ku mutima no mu maraso hose na Apr hano hose yego Damascene hanyuma navuga ko mutakaje umukino murababaye murabye birumvikana ubunye bya fire equipe yawe yabuze iki aganda ko nako kabura kwa twaje tuzi de ko turi sezere pyramide tukaba tubuze intsinzi ariko njye nabishyira ku mutoza cyane ntago nashinze abakinnyi ko abakinnyi bo batanze ibyo bashoboye aho biko narenganye umutoza ni gute afata Krema akamubanza hanze azi neza ko Krema ari umukinnyi ushoboye kandi unakomeye muri Apr Krema n'umukinnyi twuba nk'abafana tunakunda arangije aragufatira ruboneka aramuhengetse yakagombye kuba yazanye mbese turibaza kubera iki Apamu atamukinisha kandi tuzi ko yadukomvetse ku icumi rye rwose hari twe nk'abafana twareme aho turibaza ni ukubera iki umutoza atamukoresha icyo nicyo cyo tuba dufite ahubwo mpamvu wenda tudatsinze ndakeka ariyo ngiyo kuba umutoza ari abakinnyi bamwe namwe atakinishije so ariko kugeza kuri ubu ngubu twebwe nk'abafana cyangwa akabivuga ku giti cyanjye nk'umufana genda ndahamya neza kuri amutoza nta kintu ashoboye kuko urashingira uvuga ku gutsindwa match n'ese pyramide ijushape tuturite ku mutoza umva ari sawa reka nkubwire uti de match zikomeye nta match aratinde komeye match ya polisi wenda niyo yatsinze navuga ikomeye match reyo yaramunaniye ntayitsinda abizkwetse no kuri pyramide ko ariyo anyine kuri match ziremereye ko nta kintu ashobora ese wowe waramubonye nge namubonye amaze kwitweka kuri match zikomeye match zoroheje iyo yayitsinda aho match zikomeye zo wapi asante wa musaza sawa abasaza tubasanze hano igikondo ni match mwabonye mute agahinda karagaragara mu maso no gucika intege ni byiza kabisa urebye match nyine
tubonye neza nta kibazo ni buryo mita ya kabiri gihari birashoboka football nta kidashoboka twagombora ariko donc nyine urabona umutoza nawe ntago ari kutubanira umutoza nari kubobanira gute ntago ari kutubanira ah ntago ari kutubanira donc urarebye yatangiye yakina tactique yo kudefanda ajya guhengeka abakinnyi badakina ku myanya yabo donc nkaruboneka yamuhengetse kandi yaramuhengetse kuri reyo turya tatu buriya rero urareba na Shaibobu mu mikino yabuze kandi bapame bari hanze buriya yakatuzaniye nkaruboneka donc nka Jiriberi barafinda gasohora ruboneka cyangwa akazana pama gasohora Shaibobu bagakina bataka urareba ko ahantu bamaze kudutsindira bibiri mu gice cya mbere mu minota 10 n'inga ya 18 gutyo bagerageje kwataka kandi tubonye amahirwe agera muri atatu tubona na croneri donc buriya kinye offensive kurusha defensive dushobora kugombora kabisa ikipe tufite icyizere iri gukina neza kibazo ni tactique wenda umutoza ashobora kuba yibeshye moto hanyuma umusaza wewe wabonye apeli yawe iri kuburiki kugira ngo match igende ku mitari muri itegura oya ikipe yari hari ikipe yari ikomeye ikipe yari imeze neza yaza kuyipanga nkuko yari yayipanze imbere izi Kigali paramide zi Kigali yari kuba byabaye byiza ko yari kuba yari kwisanga mu mukino gakina barafinda ari ku ruhande rumwe bakari ku rundi ikipe yari kwataka reba yahengetse yamushyize kuri 11 ruboneka kandi yigeze kumuhengeka kuri reyo ibyatubaye ho urabizi badukubise 3 mu minota itarenze ingahe tuba ducitsemo kabiri ariko ubu ngubu nimba yabibonye aho byapfiriye ikiza ikibi nuko ahindura ibintu byarangiye atabashe kubihindura hakiri kare bura nko mu minota 39 yari maze kurangira yaza guhita ahinduramo nka yerema imwe indakaza kuyihinduramo nyuma hanyuma umusaza wewe wabonye apeli yawe iri kuburiki kugira ngo match igende ku mitari muri itegura oya ikipe yari hari ikipe yari ikomeye ikipe yari imeze neza yaza kuyipanga nkuko yari yayipanze imbere izi Kigali paramide zi Kigali yari kuba byabaye byiza ko yari kuba yari kwisanga mu mukino gakina barafinda ari ku ruhande rumwe bakari ku rundi ikipe yari kwataka reba yahengetse yamushyize kuri 11 ruboneka kandi yigeze kumuhengeka kuri reyo ibyatubaye ho urabizi badukubise 3 mu minota itarenze ingahe tuba ducitsemo kabiri ariko ubu ngubu nimba yabibonye aho byapfiriye ikiza ikibi nuko ahindura ibintu byarangiye atabashe kubihindura hakiri kare bura nko mu minota 39 yari maze kurangira yaza guhita ahinduramo nka yerema imwe indakaza kuyihinduramo nyuma byari kugira ingaruka nziza kuri twebwe kubera ko hari amashoti menshi babaje gutera umuzamu nuko babashije kuba bafite umuzamu mwiza nabo hari nore kumuvandimwe wanjye nawe akubwira uko yabibonye ariko uramutoza nimba ari kugerageza amahirwe ari kupfundikanya kugira ngo abanze arebe uko adukorereho ubuvumbuzi simbizi baje bavuga ko akazi ariko njye ndabona adakomeje rwose hanyuma umusaza wowe wabonye bamwita gikona canga irange APFC wacanga yes canga inyo tupa ndane nyamukandagira intare nanarereshe urabona byapfiriye yo kugira ngo uko nabibonye uramutoza yatangiye ahengeka Ramazan ntabwo tumuzi ku icumi Ramazan tumuzi nk'umuwinga icya mbere cyo baratwagiye mu Misiri twari dufite second 50 tumani kambamba yatuyatake na yitwatake aragenda yatakisha umwata kumwe twifuzaga ko yatakisha abataka babiri hari inshuti y'inosa na Victor Bauma we yajya ashora umwata kumwe mu barabu wabonye ko ari bita Ramazan Sobi wakinnye muri za Stoke City yanuze mu Bwongereza champion ikigali baramuduhisha urane uyu muntu wahinduye umukino yende bakuye nk'umu legendaire warebye imipira kuva kera kuva APR nyamukandagira gitinyiro ariko urabona ko nyine urabizi iby'abarabu umwarabu ariko arakana gukinga mwakino ukagira ngo afite 11 ashoyemo agukubita batandatu babanzamo batatu babasimbura bane babanzamo ubwo ekipe number 1 onzi 11 boys ntabo yashoye ikigali noneho hano hari abo yazanye tutari dufite nk'uyu mudeva nk'uyu mwataka wavuyemo uwo bari baza twatuzi ngo ni waze ni amazi ahubwo dusanze ari we urenze kurusha uriya mayeri ne fisto mayeri ni nawe dutsinze 18 igitego cya mbere
Icya kabiri kivuye muri defense marquage mbi. Burangiye mbandeba nubwo ndumo sportif ariko abapfira hose mbambireba nka cangiranje. Nta kize dufite birarangiye ni bategwese zitaha. Ko mwarabo uvuga ko ngo ninde ngo hari uwa barogeye niko abafana numva muri kuvuga ati hari uwa tugiriye yo aya nta mana watogereye ntawe aya inyatize ntagari kampa nta nubwo asiri basajya nta nubwo ari turawanse twebwe muri apel urabona ko wenda sezi tatu zabikora neza nkuko urabona ino niyo sezo ya mbere twari dukoze y'umunyamahanga tuzanye umunyamahanga anytime sezi taha tuzazana abashoboye twe twabasha kugeraho abandi bagena asante sana wacanga utwibwira yanje ni twase Placidia yego hanyuma Placidia ugusanze ni gikondo wari washi kureba match mu fana wa PR ndano ambaye ni umupira wa ah naje gushungera ngira ngo fana ape nibi nabaho nge ndumureyo ubu rero kuba ikipe iri kuryi bitegura byishimo gare mva cyane ahubwo neta nserebura ekariko cyane hanyuma se ubwo ku munsi wejo urajya mu matsinda eh cyane ngiye burukare nayitangiye Rokari witeguye gute kuri ryo yawe. Sha. Uko biri kose twatsinda twatsindwa ariko Lyon yacu ni ku mutima kandi ntigikunda kudutengwa. Yego. Ubu ngubu urishimye cyane. Yumvugira ibintu. Urakoze Placide. Yarakoze namwe. Sawa, sante. Konati nasionali match irarangiye bitego bitandatu kuri kimwe. Twavuga ko ari byinshi wari ubyiteze ni match wagonyuta. Jenga dikonete nationali murakoze kuba mu mayi jambo ariko muri yangana kwera ka gripe mfitemo ariko bijyanye na gahunda uko bye biteguye kuzana muri expo ubuyobozi ikimwe abonye uko twaje kuri match hano twaje mu byukuri nk'abafana nk'amafani club yose ya PFC twiteguye kuzana tuzi ngo ese n'ukujya mu matsinda cyangwa biragenda gute twe twaje nk'abafana hatwe nk'abafana bakuru kwa gikonete nationale nko kumbona hano ndi kumena ba rujugiro abanyiraga se bagenzi banje twabashiye wenda gusigara no rujugiro nakibaza ariko twaje hano turi kumena abayobozi ba PFC mu mafani club abavugizi turi hano babonaga ko abafana turi benshi ariko ibitubayeho uko twavuye mu mago yacu mu mafamiye niki twaje tuzi ko turi butsinde sibyo twose bwagakunganya kunganya uko hano twakinira pyramide nyamirambo mwarahibonye kuba binjeme bakinye mwarahibonye nshuti no sanago yabanjemo mwarahibonye umutoza yari yamugiriye ikiza cyo kubanzamo ariko icyo muramvuga buri gihe njye gikonete nationale hari icyo abarabo baturusha hari icyo baturusha nimba mwe abanyamakuru mutarakibona kirahari mu byemere kirahari dukinira pyramide nyamirambo kuri peri mwarabibonye pyramide twe tuyifite mu biganza yuko dushaka kuyitsinda sibyo turanganya tumaze kunganya iwabo baduteye umupira n'imbere y'Imana so kubeshya ntabyo kuvanga umusifuzi ngo abasifuzi n'abarabu ngo abasifuzi n'abasilamu ngo ibiki badutsinze babimerita baradutsinze turemeye ariko ibitego dutsinzwe ariko barabitego umutoza uramushinje umutoza twe duhora tubigarukaho turafana makuru tumaze igihe muri football sibyo harantu babipfira umutoza nimba adasimbuza yajya gusimbuza agasimbuza ajya kudefanda akadefanda ku bitego bine ibyo bintu bizetwa iki ku mutoza sibyo twebwe ibyo bintu tubivuze wenda babona yuko hari ibyo abafana tuvuga turi bakuru baratuzi n'abayobozi baratuzi sibyo ariko mu byukuri twasabye gakunganya byonyine gusa 0-0 ni penalty kimwe tugakomeza tukajya mu bicu twebwe reka nkubwize ukuri nimbere y'Imana so kubeshya nubone ngo ndi hano muri expo ho twarebeye match abafana ba piri bose twahuye banganije bagize gute n'abasista n'iki umva amafani club yose umva turababaye twe twari kwatsa umuriro hano sibyo nabari hariya muri mu Misiri bakumva yuko turi hano bakumva yuko ari cyabaye mu Rwanda bakumva yuko twarebeye match ari cyabaye ariko n'ukuri kw'Imana bino bintu nakubye biherutse bitandatu sibyo bitandatu kubusa kuri kimwe ni nk'ari kubusa rega kimwe rega nago twakibara bitandatu ni bitego byinshi chairman ndamusabye bari bana ibintu byapfiriye bakontorore barebe sibyo kuko bino bintu kwe turababaye nyine nakundi ni yako turi kubaka turi gutegura nk'uko bacaman babivuze abafande kibarabivuga natwe afana tukabibona ariko
kubaka nyine ne turi kubaka nyine turategura undi mwaka utahadushaka no kubona abandi bakinyi barenza bangaba ariko se nanone ikindi ngongera nkavanye nkanye gikona tuzahura twubaka eh ayo mumbwiza ukuri tuzahura twubaka kureka tugasigira ubuyobozi hanyuma mukanye numva guvuga ngo ariko ngo nabareyo nabo ngo nacyo bije hoya abarere kamwibire sekere sekere nibanganye gikona international ngo umuntu nakubivuga abareyo icyo meje nkurikiye match yabo sibyo bakinye bamaze gukina na niri akipe urabizi batwaye n'imiyaga bajya gute nibiza nibiki abafana barabangira ejo abarebaza bari imbere y'abafana sibyo ni byiza ntatwe nago tuvuze ngo ni bibi kuko ihagararirwa na n'igisigaye mu bwo ngubwo ariko abariyo barye bari menje abara busikintu abana bo muraza mugakina kabiye mugakina kadenesi bakakwerekana imifuniko yuko bayikina n'iki ariko hari ukuntu bari buze kugutegura sibyo abareyo mu by'ukuri nimba ari bo basigayemo match yacu irababanjirije ejo bafite match n'ubutumwa mbahaye bihangane bashake nabo barashaba kudefanda bakanganya gusa kubusa sibyo nimba mbyibuka neza si ukunganya banganyije nyine bashaka uburyo nabo batsinda bo bwabo sibyo shaka uburyo batsinda tubone kipe imwe mu Rwanda isigaye sibyo ariko mu by'umwariko nkanye gikona international yego nubundi yosko arwaye ntago bikubuza ntago bituma atagomeza kubaswa agomeza akabaso kuko arwaye haperi rero nimba wenda itsinzwe nge gikona international ntago navuga ngo ndayiretse sibyo ndayigumye kuko ni papa sibyo rero reka nkubwire nkubwize ukuri tujye ntacyo bijeje abareyo rero ngenda kibijeje ariko nabo nibirangaro bakareba nabi ejo amakipe yose yo mu Rwanda do gutyo bitenira ikipe nabonye gusa ndasuhuza abacamani ba PFC nakubatagize abakinnyi barabazanye turashima banyamahanga iki challenge twarayibonye abafana baragarutse barabibonye ariko nkatwe nk'abafana mu by'ukuri turababaye gusa sinzi wenda nimba hari inama izaba nyuma wenda bakatuganiza bakagira gute akavuga ati wenda byari gutegura ni ukugira gute turi kwibuka turi kujya gute nk'uko basanzwe bayitubwira ariko nkanjye gikona international nk'umufana mukuru turababaye kabisa asante ni boku pole sana musaza match uko yibonye niko nyibonye gusa ikigaragara hari amakosa hari ibintu ku bwanjye hari ibyo nabonye bitari byiza kuko ntabwo wambwira ukuntu Machiba hari abakinnyi bari hanze kandi tuzi badomina Gilbert yari hanze maybe na Crema yari hanze nago wambwira ukuntu ufata Nshuti Innocent ukamusimbuza Mbaoma kuko ibintu Mbaoma akina tumaze kubibona man nta kintu narenzaho Yeah, I'm going to be serious.